bakunzi ba Yesu bakunzi ba Kwizera Yesu TV turabasuhujaho muri hose mu Rwanda ndetse no muri diaspora turabasuhuje tubifurije amahoro y'Imana tubifurije umugisha uturuka ku Mana tubifurije uburinzi bw'Imana cyane cyane muri bihe turimo by'icyorezo Yesu akomeze kubarinda kandi akomeze imitima yanyu muri byose Dero uyu munsi kuri microphone muri kumwe na Habimana François dufite abatumirwa dufite abakozi b'Imana basizwe n'ishobora byose baje kugira ngo tuganire hari ikimana yashyize ku mitima yabo hari ubwenge Imana yabahaye hari amavuta yandi Imana yabashyizeho murabona kuntu ari beza murabona ko basa neza barasa n'Imana ngo kuba banabisa no kubona iki Imana turabakiriye inshuti z'umusaraba kwahera ariya ku ruhande twibwira abadukurikiye ariko uwo gutari wakora subscribe kuri Kwizera Yesu TV nagusaba ko wakora subscribe waranyiza ugakora notification ukanakora share kugira ngo ibiganiro bibashe kugera kuri benshi n'ibiganiro byiza tuzakomeza kubagezaho kandi bihembura imitima ya benshi Yesu aduhamisha reka duhere hariya ku ruhande batwibwira abakozi b'Imana turi kumwe Murakoze cyane nitwa Pasteur Mutesi Marieme Imana ibaho umugisha mwinshi cyane Pasteur Mutesi Marieme ngira ngo abakurikira Kwizera Yesu TV si ubwa mbere tumuziho amagambo y'ubwenge mutegereze kandi muraza kunguka byinshi uyu munsi Yesu aduhanuye Murakoze amazina ni Pasteur Ngoboka Didas ndi umugabo ndubatse madamu n'abana babiri ukabusengera muri hitorero pastor kwaga muri mo imana muri Jubilee Revival Assembly twagiye kumugisha ukwakira pastor Ngoboka umukozi w'Imana uzi ubwenge bw'Imana n'amavuta y'Imana turakwakire kandi Imana uguhe umugisha kubwo kwemera kuza amen murakoze Shimwe wakongera ijwi Yesu ashimwe amazina nitwa Uzayisenga Arivera ndi umumama w'abana babiri turi kumwe na Uzayisenga Arivera umumama w'abana babiri akaba n'umuhanzi w'indirimbo z'Imana mushobora kuzikurikira kuri TV kuri channel yitwa Arivera n'ubundi hari n'indirimbo yakoranye na Bigizi Janti nageze nyibona ku ntuza ya Bigizi Janti nkange rero twaririmbanye ariko hari niyo mwaririmbanye yitwa mbere inyenyeri yo kuki mutajya muyivuga mu kanya ahubwo mbere yo gutangira mu babanza mukaducishiriza nta kibazo pe mbere inyenyeri murabona ko uyu munsi dufite umugisha turaza kunezererwa turakora igitaramo gitagatifu Arivera turakwakira turakwishimiye kwemeye kwitabira ubutumire bwacu kuri Kwizera Yesu TV Yesu aduhanisha kandi hano iruhande rwanjye naho ari undi mutumirwa nawe yatwibwira reka mbifurize umugisha w'Imana abakurikiye Kwizera Yesu TV nitwa Pastor Peter Dusabimana ntabwo ndi umushyitsi cyane hano kuri iyi channel ahubwo nishimiye kongera kubana namwe ni umushumba ushinzwe itorero rya Eniakore Pentecoste Church rikorera hano mu Rwanda rizagera no mu mahanga yose Imana ibahe umugisha turi kumwe na Revera Pasteri nk'uko mwabyumvishije Peter ushumbye itorero rihe Eniakore murumva ko dufite umugisha w'abashumba w'abaririmbyi muri make turatarama urinde bucya bene data rero dukurikiye mukurikiye Kwizera Yesu TV uyu munsi tugiye kuganira ku sanganyamatsiko yitwa urukundo urukundo ni ikintu abantu benshi bavugaho byinshi kandi nirwo rutugize urukundo nirwo rukwiye kuranga abana b'Imana urukundo reka duhere kuri Peter Mbese ubundi Peter urukundo ni iki ni icyo uzi ku rukundo waruvugaho iki muri makeya buri wese agiye kuduha introduction y'urukundo atubwire urukundo ni iki ese habaho inkundo nyinshi muri makeya urukundo rw'Imana nibwo tugiye kuganiraho kandi twongere tugaruke ku rukundo ku ijambo riri Timoteo yandikiye Paul yandikiye Timoteo amubwira ngo minsi y'imperuka ngo urukundo rwa benshi ruzakonja kandi twongere tugaruke ku itegeko Yesu yahaye abantu ruvuga ngo mukundane nk'uko data nawe yageze gute yadukunze tugaruka ndetse no ku magambo Paul yanditse mu Bakorinto ndumva ari abambere bica 13 avuga character uburyo urukundo rumeze urukundo rurihangana n'ibindi byinshi yagiye avuga ngo bene data reka no kubamarira umwanya mbakire nziko muriho amavuta y'Imana kandi mubwungure benshi
kurushaho gusobanukirwa urukundo nabo rwari rwaragiye n'abari baraguye wongera kugaruka ku murongo n'abatari basobanukirwa urukundo rwarwo impamvu ingo nyinshi ziri gusenyuka nuko nta rukundo impamvu abantu basebanya nuko nta rukundo impamvu umuntu arogundi nuko nta rukundo impamvu umuntu yibundi nuko nta rukundo reka tubakire mu izina rya Yesu karibu Peter reka tubanze dushime Imana kandi dusenge dusengere imitima yacu n'abantu bagiye kudukurikirana kugira ngo iri jambo uze kugira icyo urikuramo dusenge turagushimiye Mana data wa twese uri mu ijuru turagushimira umugambi mwiza ufite kuri twebwe ijambo ryawe Yohana yanditse yaravuze ngo kuko wakunze abari mu isi cyane cyo cyatumye utanga umwana wawe w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka aho bwabwo ubugingo buhoraho tuguhaye ikaze ngo bane natwe muri uyu mwanya udukurikiye wese akumva rino jambo yo muri bikomere biri mu mutima we kandi umwuka wera akomeze ayobore aganze mu izina rya Yesu tugushimiye ibyatubayeho tukuragije biri imbere tubisabye tubyizeye mu izina rya Yesu amen reka tubashimire mwese mukomeje kudukurikirana kandi dushimire umuyobozi wadutumiye kugira ngo tuganire kuri topic yitwa urukundo ndagibanza nihanganishe umuntu ushobora kuba ari kutwumva afite igikomere cy'urukundo cyo mu rukundo kuko umuntu afite igikomere gikomeye kenshi hari igihe usanga wakomerekejwe n'umuntu wari ufitiye urukundo kandi utatekerezaga ko ashobora gukomeretsa umutima wawe turabanza tuguhe pole kandi tukubwire ngo uhumure uracyafite ayandi mahirwe hanyuma nk'uko wabivuze urukundo rurimo amoko menshi ariko nk'abakozi b'Imana turi buze kwibanda ku nkunde eshatu hanyuma tuze kuzivuga uko umwuka w'Imana tuyobora ariko kandi tuze kuganisha ku rukundo rw'abana b'Imana cyane cyangwa se mu itorero nk'abakozi b'Imana nubwo abo mu itorero cyangwa se abana abakozi b'Imana ataribo bategetswe gukundana gusa urukundo n'itegeko Imana yahaye abantu bose hanyuma rero aba bakozi b'Imana turi kumwe nk'uko mwabivuze tugiye kunganirana kuko Paulo asoza ari amagambo yo mu Bakorinto wahoze utubwira yaravuze ngo byose guhanura za zomene na za zopayi bizashira kubwiriza bizashira ariko urukundo ntabwo ruzashira ruzahoraho iteka ryose rero turabanza tuvuge ku rukundo rwitwa agape urukundo ruri hagati y'umuntu n'Imana Yohana yandika yaravuze ngo kuko Imana yakunze abari mu isi cyane yongeyeho cyane imwe cumi na kangahe gatatu cumi na gatandatu kuko dusomere pasta Yohana umurongo wa cumi na gatandatu n'ahandi nafashe mu mutwe n'ahantu abantu benshi bazi reka dusomere Yohana gatatu cumi na gatandatu kuko Imana yakunze abari mu isi cyane byatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho amen urakoze pastor Imana iguhe umugisha Yohana ni umwe mu bantu bahishuriwe urukundo ajya deep cyane aravuga ngo kuko Imana yakunze abari mu isi cyane uru ni rwo rwitwa gato cyane aka kantu kitwa cyane tugasobanureho neza kuko nshobora gukundana na Pastor Francois tugakundana urukundo rwa rundi dukundana ruko duhuriye mu mujyi turimo dusangira fanta cyangwa se turimo dusangira inyama bikarangiriraho aba ntaza aho Francois ataha mu myaka icumi tumaze tuziranye tuzi ngo turakundana bene urwo rukundo rwo mu kirere rwose mujye muranyihanganira ntabwo ndwemera cyane bivuga ngo iyo Imana idakunda bari mu isi cyane byari gushoboka ko uyu mwana wayitari no kumutanga kuko kuvuga ngo jyewe urugero ndi umupapa mfite abana batatu Imana insabye mu mwana ngo ninyihe mu umwe
nawo nayo nayibwira ikagenda ikihitiramo kubera ko birangoye bose mbakunda kimwe aho ni batatu noneho imagine ko Imana yari ifite umwe w'ikinege ikemera kumutanga ariko ngo yamutanze kuko idukunda cyane yita dukunda cyane ntabwo yari kumutanga byari kuyigora nayo ariko kubwo kwidukunda cyane nicyo cyatumye yemera kumutanga kenshi iyo tugiye gusenga bashumba murabizi hari igihe dufata umwanya wo kwihana ririya jambo abantu dukunda kuvuga ngo Imana imbabarire urukundo rukege sinigemera mumbabarire urukundo ruke numva rutabaho ahubwo ihane sasinzo buvuge ko ntarwo uvuga uti Imana imbabarire kutagira urukundo urukundo ruke se barupima gute ariko Imana ngo yakunza bari mwisi cyane pastor reka mpere kuri Mutesi gira icyo bivugaho urakoze cyane Imana ibaho umugisha turacyari kuri rwa rukundo ngiye abantu bavuga nibwo ngenda numva nibyo ndi buvuge François yavuze ati tugiye kuvuga ku rukundo rw'Imana ese fara hariho n'urukundo rutari rw'Imana ibyo ni mwebwe natumiye kugira ngo mubisobanure ubwo nyine wakumvisha uvuga ndagira ngo ngakosore nta satani nta rukundo agira ni umugome yanaje kwiba no kwica no kurimbura ubwo abantu rwo ntirwabahora ibyo byose urwo abantu ni rwo rw'Imana rwo rw'Imana nta rukundo rutari rw'Imana rubaho ahubwo ni kwa kundi ugikunda kuvuga ngo ikintu cyose cyiza iyo gikoreshejwe nabi kiba kibi ahubwo nuko urukundo abantu bashobora kurukoresha nabi bakaba barukura ku izina ry'ubumana kuko Imana nirwo rukundo ya ikindi wenda Pastor Peter yavuze ati turavuga ku nkundo eshatu nazo ntago zibaho urukundo ni rumwe ahubwo wenda ni uburyo butatu twavugamo wenda bwo gukundamo ubu bakunda no kutwigisha muri teolojiya gusa haba uburyo bwinshi ni kubwo ngubwo aribwo dukunda wenda kumvana abashumba barimo batwigisha ikindi wenda aravuze ati abantu bavuga ngo urukundo ruke sinemeranya nabo nanjye ntago nemeranya nabo ahubwo urukundo rurakonja rurakonja rwose kuko n'ijambo riravuga ngo urukundo rwa benshi ruzakonja urukundo rero urukundo ni ikintu kigari cyane urukundo ni rwo rugize imibereho y'umuntu wese ushaka kubaho neza urukundo ni iki kuba ufite Imana kubuza Imana ufite urukundo ni ukuvuga ngo rero icyo navuga ni uko rukoreshwa mu buryo bwinshi ariko nta rukundo rutari rw'Imana rubaho ibintu byinshi bishobora kuguhinyuza bikakuvanamo urukundo cyangwa ibihe bikaba byatuma urukundo rukonja ruhora ariko icyo mvuga ko kijyanye n'urukundo ni umusingi w'ikintu icyo ari cyo cyose cyiza yaba icyo mu buryo bw'umwuka cyangwa icyo mu buryo bw'umubiri ni ukuvuga ngo yaba business ikintu cyose utekereje gukora iyo kidashingiye ku rukundo kirapfa ni ukuvuga ngo umuntu wakoze umushinga w'ayamazi iyi ni business ishingiye ku rukundo kuko yabanje gutekereza ko abantu bagira inyota umuntu wakoze umushinga w'imyenda agatekereza ko imyenda ibaho yabanje urukundo kuko yatekereje ko abantu bagomba kwambara urumva rero urukundo ni rwo rugize n'ibi byose mwumva ngo ingo zasenyutse ngo ubushuti bwanyu bwasenyutse ikintu cyose iyo hatari urukundo ntabwo gikorwa neza kuko niba wumva ngo kwihangana urukundo ni rwo rugira kwihangana bivuga ngo rwihanganira byose ngo kwizerana urukundo ni rwo rwizera byose ukiraho ngaho ngo rwihanganira byose ubu nta kintu umuntu yagukorera ngo narirwe kukihangana nurese Imana ko ariyo rukundo njyewe nkaba ndi umuntu naba Imana ntabwo naba Imana ariko nshobozwa byose nayo yaba inshoboza ariko umuntu ni hari ijambo muri byo bivuga ngo umuntu ntabwo kubita urushyi ngo uhindure umusaya ntabwo kubite n'urundi tutakunoze ubwo ko umuntu akubise urushyi bishaka kuvuga iki muri macyariya
ntabwo ari cyo biba bisobanura faranga n'ejo tuzagira ugukubita ugahagara mu gihe utimukubite nahangaha ngo ntwaye umwenda ngo muhereze n'umwitero ntago nyine ijambo ry'Imana avuga ngo iby'umwuka bisobanuzwa iby'umwuka bindi ntabwo ari cyo biba bivuga nacyo n'ikigisho kirekire cyo kwigisha abantu imibanire n'uburyo dushobora kubanira n'abantu babi cyangwa n'abeza no mu gihe kigoye kurusha ibindi so rero ngiye urukundo n'ikintu kigari cyane wenda yavuze ku rukundo rwa agape urukundo Imana imanurira mu bantu ndumva ari urwo arimo avugaho nangobokara hari na Rivera bari buvuga no ku rundi rukundo haba na agape aba Firawo hakaba na Eros byose bari bubitubwireho nge urwo mbashije kuvuga ariko utari wavaho ngaho uvuze ati agape niyo pastor yavuzeho ndetse nawe uvuzeho ese agape umuntu ashobora gukunda Imana ariko adakunda abantu birashoboka ko ari umuntu ukubwira ati ngiye nkunda Imana ngo abantu barampemukiye simba keneye na ijambo ry'Imana icyo kintu uvuze ntago kibaho ubundi ijambo ry'Imana riravuga ngo nuko rero bakundwa ukunda Imana akunde na mwene se ngo kudakunda mwene se rero ntashobora gukunda Imana atabonye ngo kandi umuntu navuga ngo nkunda Imana akanga mwene se azaba abeshye kuko ukunda Imana agagoma mu rukundo mu magambo 10 rero Pasteur Mutesi we yavuze yaranavuze ngo iyo ufite urukundo ukunda bose utandukite urukundo ukunda bose tandukanye urukundo nibyo wifuza mu bantu dusoza rero reka Pasteur Mutesi yararimo adukorera conclusion nziza tureta dusoza kandi dusaba ko Pastor Peter adusengera Imana atubwirira Imana kugira ngo yongere twuzuze urukundo asaba urukundo mu itorero ry'Imana asaba ko Imana yakongera gasukubyutse gasukabamwe abantu urukundo reka twumve umwanzuro wa Pastor Mutesi yararimo atubwira ibijyanye n'umwanzuro mikali ya mwanzuro nyine nuko twasaba Imana urukundo tukabanza tukemera ko tutarufite kuko nababwiye ko kwemera ko udafite ikintu ni intangiriro yo kukigira tukemere ko tutarufite hanyuma bakomerekeye mu rukundo bakomerekejwe n'urukundo nababwira ngo pole byakubayeho bibaho ariko ntibihoraho kandi si ijuru naho ibintu bigenda nkuko tudashaka gusa igikomere cy'urukundo kivurwa n'urundi rukundo Imana rw'abantu bagukunda abantu bose ntago bazakwanga Imana ikuremera abagukunda mu izina rya Yesu kandi nawe ugenda ukunda abantu rimwe na rimwe anigiye tuvuga ngo tukarira kandi ari twe twirijije Imana izaguhanagura amarira warize urijijwe ariko ayo wirijije ugenda uyihanagure nutagira icyo ukora ku byakurijije n'ubutaho zongerure genda ufata umwanzuro ntabwo ubuzima bwawe ari ahantu ari agakino k'umuntu bagomba gukinira uko biboneye bose binjira basohoka fata umwanzuro gira ibyo ufungirana Imana ifite abantu benshi witegure ko abagukunda bagihari nawe kandi bige gukunda abandi Imana ibahe umugisha mwinshi cyane akanyuma wenda nsoza wari wabaje ngo ibimenyetso bigaragaza ko urukundo ruhari aho urukundo ruri rupanga akazi n'ubu turi hano ku mpamvu z'urukundo nirwo ruba rwadupangiye akazi umuntu wese rero unkunda cyangwa uwo nkunda nawe ubwo azabibwirwa n'akazi urukundo rwampangiye uzabona rwanze ko ndyama mbyuke nkubaza uko umerewe rwanze ko njya njyenyine nguhe ku byo ndi kurya ibyo ndi kwambara nguhe ku mutungo mfite ku mafaranga ku mayero n'amadolari n'ubundi nk'uko mujya mubingenzereza bamwe na bamwe nsabira n'umugisha ya aho urukundo ruri rupanga akazi ikimenyetso nuko hari akazi ubwo rero abantu mureke duhaguruke tujye mu kazi kandi urukundo ntago ruzatujyana mu munyenga ruzaduha no gukunda abantu bagoye kurusha abandi ariko birangire rutsinze Imana ibahe umugisha reka wenda Pastor Ngoboka nawe agire icyo avugaho gatoya amasegonda ariko ya ngiye icyo nababwira nuko abantu bakomeretse bafite imvune mu mutima Matayo 11:28 Bayibiri avuga ngo mwese abarushye n'abaremerewe nimuze munsange ndabaruhura Imana ni umubyeyi Imana niyo yomara igikomere Imana niyo yagukunda urukundo watakaje gikongereka gusubiza
ibihe byiza wigeze cyangwa se utigeze ugakundwa ikanaguhuza n'umuntu wagukunda kuko nkuko Pastor Mutesa bivuze urwango cyangwa se urwango wagize ruzomorwa n'urukundo zahabwa Imana ibahumurishe Arifera reka nawe soze gatoya amasegonda ubundi pita nawe dusoreza na rusengera ukundwa biraryoha n'ubukundo biraryoha nzagafata nimureke dukundane kwangu ni umuco mubi niba hari umuntu wanga gerageza ugire urukundo Ya, murakoze reka nsoreze kuri iri jambo Yeremiya igice cya 31 murongo wa 3 n'uwa 4 haravuga ngo Uwiteka yambonekeye kera ati nukuri nagukunze urukundo ruhoraho nicyo cyatumye ngukuruza ineza yanjye nkakwiyegereza nzongera kukubaka nawe uzaba wubakitse wa mwari wa Isirayeli we uzongera kugira amashako yawe kandi uzasohokera mu mbyino z'abanezerewe Imana ishimwe cyane Amen Ijambo nshorejeho ku bantu bagiriye ibikomere mu rukundo nuko Imana iguhaye isezerano ryo kunyera kukubaka kandi ukaba wubakitse rwose Ijambo rya kabiri ndagira ngo buriya abakozi b'Imana mbamenyeshe cyangwa se mbibutse ko iyo umuntu ari umukristo mwiza arabimenye niyo umuntu ari umukristo wa fake nabwo ababizi ntabwo urindira umuhanuzi uza kuguhanura aberekwa ngo bakwerekwe bakubwire uko uhagaze cyangwa uko ubanye n'Imana wowe ubwawe n'umutima wawe ugenda uzicyura icyo dusoza rero twavuga ngo Imana yongere yubaka inkingi mu mitima yacu cyangwa se mu mitima y'abadukurikiye twese kuko ahenshi yarasenyutse iyi nkingi mu itorero kandi hari ijambo riri mu ba Filipi bice 2 zimwe mu nkingi zari zigize umutima wa Yesu harimo inkingi yitwa urukundo iyi nkingi rero reka dusenga Imana yongere yubake mu mitima yacu mu bugingo bwacu mu bakozi b'Imana mu bantu muri rusange mu miryango mu bagabo n'abagore hanyuma nimara kuyubaka isi yose izatekana kandi byose bizongera bigende neza reka dusenge duce bugufi dusenge turagushimiye Mana Data wa twese uri mu ijuru tugushimiye uyu mwanya waduhaye tugushimiye ijambo ryawe twumvise tugushimiye abakozi bawe ukoresheje tugahugurana tugacyahana tukigishanya ariko byose turasabye kugira ngo biherekezwe n'imbaraga z'umwuka wera kandi biherekezwe n'amavuta yawe buri muntu wese buno butumwa buzageraho buzagira icyo bukora mu mitima uzabwakira mu izina rya Yesu aho urukundo rwasenyutse iyi nkingi niyongere yubakike mu bagore n'abagabo mu miryango mu bakozi b'Imana mu itorero muri rusange iyi nkingi yongere yubakike bantu duha agaciro icyo dupfana twe guha agaciro icyo dupfa amaraso ya Yesu Kristo yongere kutugira bamwe yongere kutwubaka ubumwe urufatiro rwari rwarasenyutse rwongere rwubakike mu izina rya Yesu turabizi neza ko ibidashobokera abana b'abantu kuri wowe birashoboka herekeza ijambo ryawe uriherekeresheje imbaraga n'ibitangaza kandi bose abantu bose bakurikiranye iki kiganiro kuri Kwizera Yesu TV umuntu wese uzacyakira ndetse n'abayobozi biyicano ubaho umugisha komeze kutwagura no kutugirira neza izina ryawe rikomeze guhabwa icyubahiro urakoze kubyumvise kandi kubikoze tubyambaje tubyizeye mu izina rya Kristo Yesu Amen. Dusoza dusaba umugisha abatumirwa bacu Pastor Mutesi, Pastor Ngoboka, Artiste Arivera ndetse na Pastor Peter. Uwakenera nimero zabo yampamagara nkazimuha nimero washakiraho nkaziguha cyangwa se ukazaka nimero ziba ziri hariya nyine kuri profile ya Kwizera Yesu TV. Uwazikenera rero nimero yanjye ni uguteranya 250 788 54 8 70 Yesu aduhana umugisha.